ushobora gukiza atabara umuntu ananiriwe icyubahiro ni icy'iteka ryose abaye muri kidendezi cyitwa Betesayida habaga abarwayi benshi cyane babaga bababaye barira baboro bose bifuza gukira babaga bahanze amaso amazi y'ikidendezi bategereje ko yakwihinduriza amahirwe yari uwatanze mu bandi kuko uwari we wakiraga reka dushime ushobora gukiza atabara umuntu ananiriwe icyubahiro ni icy'iteka ryose harembye cyane harimo abagabo n'abatarabashaga kugenda harimo ababembe indwara zananiranye bari bababaye bose kandi hari n'uwari ubabaye kurusha abandi wahamaze imyaka myinshi cyane yahageze ari umwana amaze gusaza yagiriwe impuhwe na Yesu reka dushime ushobora gukiza atabara umuntu ananiriwe icyubahiro ni icy'iteka ryose mirongo itatu n'umunani abandi bakira wagasigara Yesu amubonye aramukunda n'impuhwe nyinshi aramukiza atikorera uburiri bwawutahe Yesu yabaye igisubizo maze mu kwizera uwo muntu arahaguruka arahagarara abona birashobotse ateye intambwe agenda nabyo birashoboka dushima umukiza kuko ashobora byose ntakimunanira n'ukuri yaranesheje dushima umukiza kuko ashobora byose ntakimunanira n'ukuri yaranesheje dushima umukiza kuko ashobora byose ntakimunanira n'ukuri yaranesheje